Ikaze kabisa. Mwakoze. Cyakuri cyiza. Ahubwo ujya wireba. Wapi, nyine ntabwo ari ibintu birenze pe. Yaba ndi mwiza mbona yaragiye muri Miss Rwanda. Utabyemeye Miss Rwanda Nta ntabwo n'ibikure bijya muri Miss Rwanda ariko. Uravuga ati murashaka ngo gutunganya umukunzi n'iki n'iki. Kumva ndashaka kumva koko nimba nkunda. Aragukunda. Gusa nusanga atagukunda, oya baze tuganire ubwato. Ubusanzwe atagukunda byagenda. Namuha amanuza ya namwica. Wamwica. Kumva. Nusanga agukunda. Nyine ninsanga nkunda ubwo nyine. Hari uko n'abajama usanga bifite nk'ibyana nk'ibyo bitatu abakunda ugasanga Abuze izina. ubaye nk'uwa gatatu wowe. Nyine ubwo ahora aba afite uwo akunda cyane, ndahita mumenya. Baratumumenya. Mbabarira. Nta kibazo, reka tumuhamagare ariko abajama bageze okay, reka none reka tureke gukoresha dukoresha iyanjye. Nyine dukoresha iyawe atazi. Atazi. Ngaho shyiramo neza. Uyu munsi ko mbona bikaze, uyu mukobwa ni mwiza kabisa. Reka nizere ko umusore ugukunda rwose atagupfushije ubusa. Ko wagira ngo ntabwo uzizi. Ariko ntazizi. Kuzandika. Ni izo. Neza. Reka dushyire parirere twumve. Shyira parere. Reka twumve. Ubuse abari gukora ibiki? Ahubwo uyu munsi n'akazi yari afite. Kuki utagiye kumusura ngo tumukunda abandi afite akazi ntugiye kumusura? Uyu munsi ninjye wari ugafite. Abashishikariza mbanze mubaze. Atayifata. Alo? Meze mute se? Wakongejwe ukavuga cyane se? Ndavuga cyane. Amazina yanjye ni Samuel. Hano ni kuri Ami TV tuguhamagaye ngo tugufitiye surprise. Hari umukunzi wawe ushaka kugutungura ariko no kuguhereza impano, ariko kugira nyine twumve koko nawe ko umukunda cyangwa ari umuzi. Ese ufite umukunzi umwe? Ugomba natamubwira izina ryawe, ubwo urambwira izina rye, umbwira uko ateye, umbwira uko asa, uko aseka, byose nyine ubimbwira kugira nyine twumve koko. Wari gute wagerageje se basi ukavuga izina rye? None se basi ufite umukunzi? Njye ntabwo nahita muguha bro, basi gerageza. None umukunzi wawe ntabwo umuzi? Benshi. Ujye ukunda cyane basi uwo wagira madamu wawe cyangwa uwo mwarububaka. Muri make uri single? Alo? Chéri umeze ute? Umusheri wawe. Ukuntu yikinaga ngamo. Jori. Wowe uzi bangahe? Nyine uzi bangahe? Ariko ubuhungu bw'amabwa bubaho pe. Ahubwo uzi ko nta n'umuco ugira. Ziba se wa mbwa we. Karabaye. Nyabingi ko ari iza so, nyabingi ni izanjye. Gahungu k'amabwa kagenda kabwerabwegana mu bakobwa. Ziba kakubita umunwa mu mabyi. Karabaye none turabifata. Ariko wa mbwa we ukivuka warigase ku mihango ya nyoko. Ziba. Kaziba indizana. Umva iyi mbwa. Ziba wa mbwa we akantu kakabwa ngo nta musheri ufite. Ziba urunyo n'urwa so cyangwa urwa nyoko. Ziba kaherekezwa na korali y'amasazi uri mu mabyi, uri mu muvu w'amabyi. Nyokobukwe se ndamugira ubwo biguhireho kwa nyokobukwe. Ubone se kagiranya wowe wagira n'ujya gutura impano wambwawe. Ziba aho ngaho. Iyi mbwa y'umusega, imbwa itagira ikinyabupfura. Karisha ubugari imihango ya nyoko. Ziba nta jambo ufite. Ikintu cy'ikibwa gusa. Ariko se bro Musa nanjye zuranutse utananze papa, ariko wazi ko ibitutsi murabyiga. Reka iyo mbwa kupa iyo mbwa, umunsi turacyavugana iki n'iyo mbwa. Ariko mbabarira nawe. Kigali we, Kigali nibitse abantu koko. Uri ukavuga ati ngurongoye umukobwa Kigali we. Reka nanjye nitahire rwose.